Si chéri wanjye. No, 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 mwumve, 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 mwumve wirebe. I don't want peace. I want problems always. Mvaho. Mwumve, reka mbabwire, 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 reka mbabwire. Reka mbabwire. Nabonekaga nabi, cyane n'abacika he n'abajya he. Reka mbabwire. Mwe mwese hari agashenzi nkunda nkunda. I don't want peace. I want problems always. Umeze ute? Okay, sawa. No. Ya. Sawa, sawa. Toka, toka. Anicarira ahangaha ngiye. Ku biti? Umunsi uko nicara. Vatiri, icara hirya hariya. Nicara se wakwicara aho ngaho? Hariya niho heza. Ukicara. Wapi, iki gitsi cyakwica? Ako se wakwica? Igitsi cyakwica. Se wakwicara? Vati ryaraheza. Ukicara, icara n'icyo cyagiye, icara aho ngaho n'undi wese ni kimwe. Nose njyewe mbwira nimba unkunda, nimba utanankunda nemeye. Kubaho kugira ngo wicare kuri iki gitsi ugapfa. Ukicara ibimenyetso se byari bikwereka, icara n'icyo Vati cyagiye. ryarahirya nyine. Icara ariko bazi. Mayi. No, ntabwo unkunda. Ibimenyetso birakwereka gusa nawe uri umwana. Ah, ntabwo ndi kubibona umuntu wicara ku gitsi abaho. Nese nawe nicaye? Eh? Ntabwo nicaye. Gusa kikwishe ugapfa nkakubura. Wapi, ntabwo nawe. Byari jya kwicara hirya nyine. Ukagenda kwicara, genda wicare n'ibiticara byihereye. Ntabwo ushaka. Jya kwicara. Ikintu nyine aka ngaka niko ngutuye kubera urukundo ngukunda. Ndakanga se? Eh? Yagize ndakanga. Ariko urankunda. Ariko wakwicaye ukambwira wicaye. Ntabwo nkunda nyine mbimenye. Icara na mva hejuru, icara. Kukurira none ubaye. Ni gute nawe ndi kumwe nawe warangiza ufata undi mukobwa ngo ni chéri? Ntabwo ari chéri, ni mama. Chéri se ntabwo ari chéri, humura. Mama wawe se Ni ukamwita mama. Chéri? Ndo ninjye na mama twitana chéri, ni izina rya chéri ni izina. Ntabwo nabyumva ko. No, ntabwo wabyumva. Ndo si nguyu ni chéri, reba nimero z'aba zengana na kangahe, ni mama ni izina tu. Ariko chéri waje nyuma ko ngukunda koko, eh? Nyuma ko ngukunda, ndagukunda, ndagukunda cyane, siko? Ndahumura, humura, siko? Ariko ubu ntugire ikibazo, ndagukunda, reka ndakwemera cyane, ntanapfa ku bwawe, eh? Reka mba nkuhangayikiye. Mbese umpangayikishije mbajeri noneho tu, humura wowe nyine ntukaje umpangayikire. Mama yarampamagaye ko mbaza ngo ibintu byinshi by'amashyamba nimba ngo baje guteza cyamunara. Ubide umeze ute? Meze neza. Wakire. Okay. Sawa, nta kibazo. Ndamubwira. Ko wigize gutya? Ni ukuvugana n'abagabo n'abandi ukavuga ngo ngugize gusa. Aha, nawe urafuha, urabona ko ari musaza wanjye. Musaza wawe bamwita baby. Wowe ko twakuye mama wawe chérie, natwe twakorana baby. Maze turebe. Ubona ko ari musaza wanjye. Ni yuri cyakema cyakandagiye neza ngo nicaye iwawe wakandagiye. None ngo urebe wakara urumva rumabuye umutima sha. Ese wari wahitaga ibi? Kizina ry'Imana twarumabuye umutima, baby. Oya, ntako nabikora. Sha, ni kumva nageze ikuzimu neza neza. Kuzimu? Se mobera mobera pe. Warungoye umutima n'izina ry'Imana, siko? Yabashaka se satani yavuye he? Niyo wayimena wa Murabibona? Si chéri wanjye. Chéri, vayo. Mumve. Wanjye. No, mumve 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 wire. Mumve. Ubundi uba ari muwe mwe, uba ari muwe mwe. Abo bantu bose ntibagutera, mureke. Vaw, mumve mumve, reka mbabwire, reka mbabwire, reka mbabwire, reka mbabwire, reka mbabwire, reka mbabwire, reka mbabwire nyine, reka mbabwire, reka mbabwire, reka mbabwire. Nimumurekure. Nyine reka mbabwire, reka mbabwire, reka nanjye ntabwo ndeka, ntabwo ndekanga, ntabwo cyane n'abacika n'abajya he. Reka mbabwire, yavuze ngo mwe mwese nta n'agashenzi nkunda, nkunda uriya gusa. Biriya bikorye. Usanga abagore bawe ntabwo nyiri kuri level. Koko Mana yanjye, none uratuze nawe, genda nigende, reka njya gushaka abandi bakandagira. N'ubundi yari ingagi. Bose nta soni. Hano turi kubona hari umupira bari ku buryo uje uje gusifura. Ibintu byose reka mubwire, siko? Reka mabwire, reka mabwire, ndakura ndakura nowe nikundira Yewe sa. data wenye, nawe ukunda, ntabwo ngukunda. Naho uyu. Ehenge, nagukarabye kera. Naho uyu. Ubwo se bwo nawe uraje? Naho uyu. Usongeye kubona nakwemera. Cyakora sha nagubuze byose, wambara neza tu. Urukundo ni ndapfuye, ndabibwira mama. Agace akunda. Ndi kubona ari uriya se mu ndebe. Twereke. Umeze neza? Kubaza niba umeze neza. Kuba meze neza se birakureba? Ese niba ashaka kubimenya? Oh my God. Ushaka kubimenya se ntabwo bikureba, uko mbaye ntabwo bikureba. Ese kumenya ko umeze neza nabyo ni ikibazo? Bigufasha iki se? Niyo ndumva nabimenya. Ubimenye nyine bigufasha. Numva icyo birafasha. Umva nyine ko nawe. Ndabizi, ndabizi. Ako ko wigaragambye ko utera amahane. Siko byanjye se? Ibyawe biki? Wari ibyawe ntwaye, ahubwo umeze neza kana. Nyine birakureba. Umeze neza, ntumeze neza? Nanjye nakubajije ngo numenya ko meze neza bigufasha iki? Tukajya ngo muri sereri. Birafasha nyine, ndakikubwira. Wewe manza. Ako cyakora cyakubwiye, nubwo uri mwiza pe, ugira iti wenda gukubwira ngo nikwasa umeze neza Ese cyangwa. ubundi uri kubona njyewe ndi kuri level yawe? Njyewe n'ubu sinakuvuye kuba mpagararanye nawe, ntabwo ndi kuri level imwe nawe. Rero noneho njye twahagararanye, gabanya iti ntitwahagararanye se? Nubwo uri mwiza ntabwo wumva iyo ugiye muri wasukuramo nabwo, nubwo uri mwiza sha. Ariko se sha, narakubwiye ngo mbere yuko ujya kwiteza uriya mukobwa bajya bavuga rero. Twari twakubwiye ariko. Uzi impamvu se? Ntabwo wabuze nanone kandi. Playing? What type of playing is this? This is playing. Sajya muri toilette sasa. Biriya bikorye. None urakize nawe. Genda nigendere, njya gushaka abandi bakandagira. N'ubundi yari ingagi. Ubwo se nta soni. Ibintu bari kubyishe Uje gusifura. Ibintu byose reka mbabwire, ndakura ndakura, ni wowe nikundira sha. Yewe data wanjye, ntago ngukunda. Ntago ngukunda. Naho uyu, Ihenge bagukarabye kera. naho uyu, naho uyu. Cyakora sha ntabwo ubuze byose, wambara neza pe. Urukundo ni mu ndabibwira mama. Yewe, urahara makuru none ko uraha none mubaye ikimwa? Nta kintu nabaye. Oya, ndi kubona ufite agahinda. Ninde wakubabaje? Mbwira. Agahinda ko ndagahorana. Niba ushaka kumbwira agahinda ufite n'ibibazo ufite, nkajya gutabara. Icyagukubise se? Ushaka kumfasha? Ni agakobwa keza we. Njyewe nshaka umuntu wagukozeho ari hehe? Sibyo, njye nyizeye ndaje kukureba, ndaje nimubona ndamubwira. Ntabwo umuntu guhu rero, ikintu nakubwira ni uko muri iyi si dutuye, sibyo, nicare wenda tugira ibyo tuganira. Muri iyi si dutuye, wa muntu cyangwa ngo ukomeye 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 nkumeze nk'urutare, sibyo, ntubizi mu by'ukuri nase umuntu mwapfuye ikira. Ariko wowe uri kubana neza. Kuba mwiza, uri mwiza, ariko nanone ntiwubaza ngo wabaye iki ngo utari kunsubiza? Ko natari kugusubiza? Oya, wowe mbwira niba wabonye ndi mwiza, ndi mwiza. Ewe sha, uri mwiza pe, ariko nanone ntubaza ngo ubu ninde waje guhohotera. Oya, mbwira niba ndi mwiza, ndi mwiza. Uri mwiza pe. Wankunze? Oya, njye mfite umugore. Umugore ni ufite wankunze? Yakuze mwe, eh? Icyo wankunze si ufite umugore. Si gukunda ni icyaha. Ubu uri kubona nta mbaraga mfite zo kuba ntagutereta, eh? Ndacyari agapepe mware. Narumiwe, abasore bari Dore. kunyangana n'abagabo ngo bari kure. Eh, ninde wakwanze mwe? Ibyo se ninde ubikubwiye byo kwangana? Oya, njye neza ngo hari umuntu uguhombanije cyangwa akakubyagiza, nkaje kugutabara. Ese uri kumunyereka ari hehe? I don't want peace. I want problems always. Ujya kurera abawe. Ubwo baguhombanyije rikomwe. Ukajya kureba abana bawe, ariko ufite abana Kamubwiza ibintu by'ukuri wa mukobwa we, sibyo, muri ino si dutuye abagabo bari kugenda bakajya gufata bagatera abakobwa b'abandi amada, banza mwakora mu gahuru bakabagutayemo, akitaye, ejo bundi agahita bajya kumushakisha. Icyo Abagabo. Eh, eh. Abagabo bagira iki? Cyo ntabyo uzi muko, hose bahombanya abantu. Urumva isi dutuye ntabwo ari nzima wa muntu. Se nk'ubu yakuje igenyura, wari kuvuga ngo uri kuzirika? Eh? Ko nawe uje uratekereza nk'umuntu ukuze, tekereza cyane icyo bita figingi bayini, niko babyita mu Cyongereza, urumva? Ubundi ufite ikihe kibazo? Inama nakugira, genda uryame, urumva, unywe za dunda. Oya, ubwo ntabwo ufite. Genda unywe amazi, urumva, unywe urumogi. Oya, unywe n'urumogi. Ese watuma upfa neza neza, ugahwera ukamera nk'akadahwema. Genda uryame, usenga Imana, naho umugabo wawe azaza. None se ninde yakubwiye ko bamwanze ubundi? Si ubwo nawe kumbwira ngo wapfuye n'umugabo wawe. Ariko se ubundi ubaye cyanije kugira iki? Ibyo byari bikuzanye? Nigenderaga, ariko nyine nari mbonye uri mu bibazo, ndavanika nze nkubaze. Mbonye uri mu bibazo se nawe nkutabaje? Wa mukobwa, ndumva utangiye kuvuga nta njye nicyo njya mvuga, iyo ushatse kunyirata ndakujiginyura. Oya, ntabwo nari nkutabaje. Ariko nkaje menya ko tuba kuri Niba kuko ntabwo uri ukuze niyo kumbona. mahirwe. Iki mbese njye niba ndi kugira inama nk'umuntu mukuru, kandi uriya mukobwa ubona ugeze mu Urazigira se wazigere kugira abana bawe. Eh, ntacyo sizakumvisha, njye nakubwira ni Jya kugira abana bawe inama, izanjye zo ndaziharanira. Reka nkubwize ibintu by'ukuri, sibyo? Oya, nakuri ko nyishaka, genda wa mugabo. Tureke ibintu byo kuvuga ngo ubwire umukobwa we, ntiba wanze kumva inama z'umuntu mukuru nkanjye, sibyo? Uzagenda hari umuntu uzabikumvisha. Dore ka ntigendere, njye mvuga rimwe nkijende, wakanga kunyumva nkagushuka. Genda. Eh, niba guhombanye ukazana ibyo Ko bizakurira. simbwira. Ese ubwo ibyo kuba ntabwo ari byo. Ngwiki. Kankureka sha. Genda se. Hari ukuntu bazaguhombanya ukavana igihe wabiteye. Genda mbwiye se. Waninyariye ariko. Murangere kamubwire kugira ngo njyewe wemere, urumva njye umunsi nanyura harya ubwo nanyura nanyura uzambwire mbere. Iyo byakunaniye hariya ku manywa ihangu uzabikora nijoro. Uzabikora nijoro tubwire. Uzi ahantu ari, ahantu ari urahazi? Ndahazi. Ndahazi. Tujyayo se? Ushaka ko tujyayo? Oya, njyewe tujyayo nkwereke. Tujye kumureba. Njyewe ntabwo yankatira mbere. Nagukatira mani imicupa urabishyiraho arabe uriya mukobwa ntabwo yakwemera uko namubonye. Ariko se reka tubanze turebe. Uriya mukobwa afite ibyo agenderaho. Icya mbere akunda udusore nyine tumeze neza, mu maso yawe hacitse imirimbo wagira ngo ni imihanda yo mu mashyamba, noneho umutwe wawe n'imisatsi kamera wanditse se. Byonyine ubwo burebure bwawe ntibwatuma kwemera. Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go inside this place. This guy, they give me linear cup. See. I don't comb am down. No, see. Oh boy, this baba don't kill me. Make I just stop. Noneho uyu munsi nta nubwo noze. Urashidikanya ugenda kumureba. Urashidikanya ko aramutse aje wafata ku rutugu? Wanda wagira gutya se? Wafata ku rutugu. Nabikora. Wabikora. Ntagereka tumutegeze, nabizi akunda gucana byerekezo. Kandi agiye guhaha twe twegamiye hano nabi. Afite agahuye umusaza gira uti niyitemo ndakenaga guturitsa umutima wanjye kigatuma asubira iwabo agahita yahukana.